ni ibintu biza gutyo gahura n'ibyago nyine gashukwa cyangwa bikaba no mu wundi buryo nyine ukisanga nyine wabyahe yusenga ndasenga kandi ndanabikunda ndanabikunda cyane ngusaba imbere yuko dukomeza ikiganiro ubanze udusengere Hello guys, ni twa babigi komango mu muya audio official naranamwenye made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Chebga Univomas TV show ni kugeza ibiganiro bitandukanye aho herereye mu nce zigiye zitandukanye turagusuhuje ukurikirana Univomas TV show ukora subscribers aho hasi umuntu w'agaciro ukanda like utera na comment wowe noneho uri umuntu udasanzwe mu buzima bwacu dushimire n'aba diaspora niwe badukurikirana cyane n'abarundi nabandi bantu bo mu Rwanda turabashimira cyane muraba gaciro uyu munsi rero ndi kumwe n'uyu muntu rero ubwo muri kumubona imbere yanyu nta harabatameze nkabo aratandukanye nyine gusa tugiye kumuganiriza uko bishoboye kose turaganira uko bishoboka mube hafi mudutega amatwi turabibasabye niwo mwanya tubasaba mu buzima witwa gute Yitwa Ndaberetse Fabiola. Uba he? Kabuga. Kabuga. Yego. Ni naho utuye? Ah, no yimasaka ariko mu rugo ni Kabuga. Uvuki Kabuga? Yego. Kabuga agana. Kabutare. Nari nzi ko ari Kabuga ya Kigali. Oye, n'undi ni Kigali. Ariko Kabutare. Yego. Okay. Wa wisanze gute si masaka? Hai masaka impamvu z'ubuzima nyine. Impamvu? Z'ubuzima. Okay. Umeze neza? Yego meze neza. Yewe ndi kumwe n'umuntu nkamubaza ngo meze neza akambwira ngo meze neza. Numva nishimye muri njyewe. Nawe umeze neza cyane? Yego meze neza. Urahumeka? Cyane. Okay. Ufite imyaka ingahe? Cyangwa si ngombwa? Byari byose ari kuri umumama we. Yako 21. Sure. Ufite imyaka ingahe? 18. 18? Yego. Matayo busugi ufite nk'imyaka ingahe? 17. 17? 18 uhita ubyara? Yego. 18 uhita ubyara? Cyane. Gusa navuga ko wihuse cyane navuga ko byari icyo gihe. Byari icyo gihe. Byari icyo gihe. Okay. Ufite mama na papa? Oya, ufite papa wenyine. Ufite papa wenyine. Yo. So, mama byagenze bite? Yarapfuye. Yo, sorry. Nyine byagenze bite kugira ngo ube umutakiri kumwe mama wawe byatangiye bite kugira ngo umubure wamubuze ufite imyaka ingahe? Twabanaga nyine tujya kujya kuba mu ntara birangira nyine ariho nyine aguye tu yaguye mu ntara tuza kuba tuza kuvuye mwari muvuye ya twe tuvuye na ikabuga n'ubundi tujya kuba mu cyaruguru amaze gupfa nibwo twagarutse na ikabuga mwagiye mu majyaro mwagiye mu majyaro yego abariho yego niho yapfiriye yazize iki ah ntago mbizi agiye kubona mubona birabaye abantu bavuga byinshi nyine bamwe bavuga ko yarozwe ariko twe ntago tubizi ibyo ni uko muzi ko mwabuze umuntu wanyu yego kandi naho hari imana imuhe iruhuko ridashira imworohereze kandi ndabizi ko iteka muzabonana muramukundaga cyane papa wese abahe enda babikabuga bani kabuga yego Nacyo nyine narakoze nakina gikora. Ufite umugore se? Oya. Aho ni umugore yashatse nyuma se? Oya gushaka ntabwo byabora ariko nyine aho bigeze arakoze nabyo gushaka. Ntabwo yarashatse ntibyagenda neza. Yego. None se wowe wabyaye se byibuze mama wawe akiriho? Oya. Yari yaritabye na mama. Cyane. Ese niki cyatumye uhita wumva ko ukwiye kubyara ari uko mumeri wawe yitabye Imana? Ntabwo numvise ko nyine kuba nabyara ntabwo ari ibintu nyine kenshi kubyara ntabwo ari ibintu umuntu atekerezaho
ni ibintu biza gutyo gahura n'ibyago nyine gashukwa cyangwa bikaba namundi buryo nyine kisanga nyine wabyahe umuntu mwabyaranye niwe mubana oya mwabyaranye nagare mubana yego umwabyaranye abaye ene ko byabaye nyine ari ibintu by'ibibazo nyine yese ihongera nyine ari gende undi kugira ngo ubyarane n'uwo muntu mutakiri no kubana byatangiye gute siko nabisobanura gute abundi habayeho yoko nyine muvandimwe wanjye yakundagiye n'umuntu baza gutanga ufite abavandimwe yego bangahe batatu yego na abahungu na abakobwa na abakobwa turi abakobwa batatu n'umuhungu umwe umuhungu yego barashatse oya n'abanyeshuri n'abanyeshuri musaza wacu ni umusirikare okay none nyine kugira ngo usame byagenze gute byatangire he kugira ngo usame ya icyabaye nyine muvandimwe wanjye yakundanye n'umusore ngombwa ko batandukana ko agarutse yamusabye ko basubira mu rukundo muvandimwe wanjye arabyanga gahunda yakurikiyeho ni ukwihimura gahunda nyine yakurikiyeho ni ukwihimura mushatse aramubura ngo yihimura kuba yabonye nyine ni ukuvuga ngo uwo bakundanaga niwe mukuru wawe cyangwa ni mukuru wawe yego ni mukuru wanjye mukuru kuri wowe cyane yarashatse sewe oya ni umunyeshuri yiga kaminuza wese kuki washatse kuki watanze mukuru wawe gushaka ya ni impamvu z'ubuzima nyine impamvu z'ubuzima okay it's okay nacyo ubwo ngubwo umukuru wawe baramuterese arabyanze ahitamo gutereta wowe oya cyane nisewe kuki wabyemeye kandi uzi ko yakundanaga na mukuru wawe kandi bitagenze neza njye ntabwo nari mbizi ntabwo wari uzi se sheri wawe mukuru wawe aya bakundanye ari abana cyabare bakira abana nyine babona ari ibintu byo ku ishuri ndarabikomeza ariko ndi yarabifataga nk'ari byo ku ishuri kumva nabyo nari nzi rero nawe murakundanye none se nyuma yo gukundana ntabwo mukuru wawe yabimenye ko ukundana n'uwahoze ari sheri we ntabwo twese dukundana yari umuturanyi biraho inshuti gusa bindi we yabitekerezaga ariko twe ntabwo twari tubizi wagutakarije ubumanzi cyane yego mwaryamanye 2017 mwaryamanye ufite 17 agutera inda ufite 18 oya yeah ubwo rumvigiyemo nate yatereye ubusugi nibwo no gutwita byabayeho niko no gutwita byabayeho ubuzima buba butangiye gutyo hama mbere yo kubyara byagenze bite umaje kumenya ko utwite byahise bigenda gute ya ntibirebire mfite nabanaga na nyogokoro wanjye abimenye nyine itavuga ati narereye umwana se narereye umwuzukuru wewe ndashaka ngo ubivuge neza nk'uko byabaye ubanye wabanaga na nyogokuru wawe akimara kumenya yuko utwite yahise ubundi nyine urabyumva nawe iyo utari kumwe n'umubyeyi wawe nta muntu wakihangana kubana n'umuntu utwaye inda nyine nyine icyo yakoze yasabaga ati njyewe narereye umwana sinarereye umwuzukuru tishaka iyo ujya nyine waguteye inda nyine mugende munajyana wowe wahise ukora iki ya icyo nakoze cya mbere cyo wari warayine yari yarahunze ntawe twari guhurira yari mutoya ayihawe ni mukuru yahise ahunga kuko yagukoresheje cyangwa uri muto ya kuko yatekerezaga ko bashobora kumufunga niyo mpamvu yahise agenda ntabwo si wahise ujya iwabo w'umuhungu oya ntabwo nahise njyayo ntabwo icyo cyihutirwaga icy'ingenzi cyari aho kumenya ngo ugiye kubahe wahise ukora iki rero sasa umunyogokuru akimara kukwirukana nahise njya kubana na papa wanjye niho nahise njya kuba niho nanabyariye nyine kubana na papa wawe yego we yarabyakiriye ayi ntabwo yabyakiriye neza ibyo kwari ukwihangana nyine ariko abikora nyine atabishaka ariko kuko abana nabo ndi buryo arabikora arabyemera yego papa w'umwana kugeza ubu ntabwo murongera kuvugana se ya yaragarutse aranamumenya ko nyine ibyo byose byabayeho ahako nyine yagiye ikintu na kimwe abikoraho nyuma y'igihe arongera yisubirira iyo yabaga ese ntabwo ajya ashaka kureba umwana haya ku mwana bwo yaramubonye ariko ntabwo se ajya guhamagara ngo ameze ate
Aya, byo nago yabyitaho kuko na mwanya yabibonera. Nuko nguko byagenze. Cyane. Hama noneho se urumva umaje kubyara, wisujya kubana na papa wawe nawe nago yabyishimiraga cyane. Hama noneho umwana atangiye gukura. Ni papa wagumyaga kugufasha? Oya, twarabanaga gusa ibindi byose ninge yabyifashaga. Daga nkiha byose nifuza ibyo nabashije kwihana byo nkabyihanganira ariko we cyamfashaga no kuryama gusa. Nta kugaburire kandi uri umwana we. Yabikoraga rimwe na rimwe ariko atabyitayeho kuko nacyamuvunaga. None se nago mwabaga mu nzimwe? Yego twabaga mu nzimwe. Ariko nibivuze yoko kuba mubana bivuze ko yakwitaho nkuko yakita cyangwa nago yigeze abyitaho cyane. Na yaratekaga se? Oya yabaga yashye naratekaga yabaga tashye nyine kurya twarabyihoreraga. Wa mu kamera ho gute? Nago umuntu ajya abona imigozi imuhambira. Ubwo se ubwo nago wahitaga ujya mu ngeso mbi kugira ngo utaburara? Oya, cyane nago nigeze njya mu ngeso mbi ngo kugira ngo ngombe nshye. Nariyanganaga Imana igaca inzira zayo. Nkabona ndariye ariko bitaciye muri izo nzira mbi nyine. Yego. Ubwo cyageze aho se arakurekura basi cyangwa n'ubu ngubu muracyabana? Oya, yaje kubona nyine arambiwe kwiye. Ndi nko kwiyerurutsa. Yambiye kwiyerurutsa arangije avuga ati noneho aho bigeze n'abagabo babiri mu nzu. Babiri mu nzu gute? Nyine niba yanze guhaha nk'aha bivuze ngo ninjye wabaye umugabo. Nyine zo ate nabagabo babiri mu nzu ushoboye kwitunga nyine genda witunge. Yashakaga ngo ugende witunge cyane. Ubwo wahise ufata uwe mwanzuro ubwo ni ubwa kabiri bakwirukanye? Yego. Nyine nafashe umwanzuro wo kuva mu rugo mbanza kubana n'umumama nawe ufite abana babiri. Wahehe? Abo ni ku Muyombo. Hoye turabana urabiza abagore ntago bajya bumvikana. Genda ugataho kugira uzashukura nyine abantu tubana gahunda ni ukubivamo. Niwe wananiraga niwe yakunaniraga? Ntago twavuga ngo twarananiranaga ahubwo ni uko nyine kenshi abadamu ntago bajya bahuza babana mu nzu. Kubera iki ariko ubundi abadamu bataza? Impamvu kenshi abadamu bagira utuntu tw'udushyari bafitiranye amashyari ibintu nk'ibyo. Yes, ntago ariko nabyita ariko uko biri ntago bijya bibaho ko abadamu bahoza nyine ngo babane ari babiri. Ariko se wakoze ntuzarisubire gusa icyo kintu namubwira cyonyine. Akubwiye ngo ndagarutse ntago nzarisubira ntaribe? Hoya, ubundi igihe yari kuyimbwira byari imbere ariko ubungubu ntago byashoboka. Kubera iki utamuha amahirwe kandi ari papa w'umwana mwarabyaranye? Bivuze ngo kuba yarabashije no kumenya n'umwana byari amahirwe namuhaye. Amahirwe nta musaruro yabyaje. Se ngo iyo uhaye umuntu amahirwe inshuro nyinshi birangirangije byinshi kurushaho. Okay, ubwo birangira yangije amahirwe kurushaho. Ujya usenga? Yego cyane. Ujya usenga? Ndasenga kandi ndanabikunda. Ndanabikunda cyane. Ngusabe mbere y'uko dukomeza ikiganiro ubanze udusengere. Bisetse ntabwo byizera ntabwo byemera. Aya ntabwo mvuze ko mbisetse cyangwa nabyemera ariko na rimwe na rimwe ngiye nkunda gusenga ndi cyenyine. Nkunda gusenga ndi mu bantu benshi. Henshi ngiye nkunda gusenga ndi cyenyine ntabwo nkunda gusenga ndi mu bantu benshi. Uriherera ugasenga Imana yawe? Yego. Ubuso ubonye umukire ufite amafaranga urumva akemera ko gukora.